icyaha ni iki, umuntu ahinduka umunyabyaha ryari, umuntu akira kuba umunyabyaha ryari. Ndaza kubashyiraho muri iki kiganiro akavideo kagaragaza uburyo abantu bari kugikuzimu ari benshi kurenza abajya mu ijuru. Mureba abantu bagikuzimu ukuntu bangana, bakurikiye inyigisho z'ubuyobe zihuza n'irari ryabo, icyo twita prosperity gospel. Izi nyigisho za prosperity akaba ari inyigisho zirimbuje abantu benshi. Mwegere wa gatatu, mwegere akiwa gatatu mwizina Yesu, mwegere, take it in Jesus. Hallelujah. Ushaka wa kane ninde? Who won the fourth one? Ninde shaka wa kane? Who won the fourth one? Inde. Uwa gatanu, inde. Okay. Mwegerere. Ndamura kuriye. Ndamura kuriye biba kuko avyipfuje. Aloha because he's wishing to. Yamubuze. Nta wundi. Come here. Listen, mwegere. Mwegere. Take it in Jesus. Oh, again. I am in the grace of the Lord to give. Ndi mu buntu bw'Imana busubwa gutanga. Or mothers. Kwa ababyeyi bose, abamama bose. Who? Receive in the name of Jesus. This grace may upon you. Ubwo buntu bukubonekeko. Who? Inde. Oh yeah. Peniyera ni muri we. Mwegere. Who are again? Uninde wundi yifuza. Where? Have mwegere. Now undi. Anyone else? Mwegere. Who? Muriye. Where are you? Mwizina Yesu, mariage. The wedding. Ahuri hosa. Wherever you are. Nima. Wana. Nigeze mbabwira ngo ubutumwa bwiza buhetswe n'ibintu bigeze muri bitanda: kuvuka kwa Yesu, kabiri gupfa kwa Yesu, gatatu kuzuka kwa Yesu, kane kujya mu ijuru kwa Yesu, gatanu kugaruka kwa Yesu, gatandatu urubanza ku banyabyaha bose bari mu isi no kurimbura isi, ndetse n'ubugingo bw'iteka ku bizera Yesu Kristo. Ibibazo birindwi abantu benshi ku isi, yaba bizera n'abatizera, bamaze igihe bibaza, bikaba byarabayobeye barabuze igisubizo cyabyo. Uyu munsi rero mbizanye nk'ibibazo mwibaza kandi turibona bisubize. Satani we yaririmbaga amajwi 12. Niyo mpamvu n'uyu munsi abahanzi bashaka kumenyekana ku isi bagikuzimu kwigishwa amajwi na Satani. Ni ikihe cya Satani yakoze? Ese ubu bwibone bwatumye afatwa n'ibi bintu bitatu bwatewe n'iki? Niki cyabuteye? Tugiye kureba icyabuteye. Akumva ko agomba kuzamuka agakuza intebe y'ubwami igasumba inyenyeri z'Imana, akicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi, akazamuka akarengaho ibicu bigarukira akaba nk'isumba byose. Hari ibintu birindwi Imana yamuhaye. Icya mbere ngo Imana yamushyize hejuru, icya kabiri imuha izina risumba ayandi mazina yose, icya gatatu
gatatu kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, icya kane ari ibyo mu ijuru, icya gatanu cyangwa ibyo mu isi, icya gatandatu cyangwa ibyo munsi y'isi, icya karindwi kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka w'Imana Data wa twese bihimbarizwa. Tuzanagaruka tubereka biriya biti byari mu ngobyi ya Edeni ibyari byo kugira ngo musobanukirwe ko kiriya giti cyari Satani. Ezekiyeli arabisobanuye ko Satani yahoze muri Edeni ya ngobyi y'Imana, akaba ariyo mpamvu yashutse Adamu na Eva. Niba wigishijwe n'umunywanzoga nawe uzanywa inzoga, niba wigishijwe n'umusambanyi nawe uzaba umusambanyi. Iyo spiritual, uwo mwuka, iyo esprit nawe kujyamo ugahinduka umwesikoro. Niba ari umwesikoro nawe ukaba umwesikoro, umwuka urawufata. Niba wigishijwe n'umukiranutsi wirinde icyaha nawe uhinduka umukiranutsi. Niyo mpamvu Imana yadutumyeho umukiranutsi Yesu kugira ngo natwe tube abakiranutsi. Azatujyana muri amazu meza yaduteguriye, nitugerayo tuzahora turirimba, tuzaba kumwe na Eliya, tuzaba kumwe na Abrahamu, tuzahora turirimba ushimwe Mwami. Reka nongere ngusuhuze kandi wifuriza amahoro y'Imana. Nshuti mukundwa, ndagusuhuza aho uri kandi ndakwifuriza kugubwa neza aho uri. Dusuhuze abanyarwanda mwese muri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, dusuhuze aba diaspora mwese muri mu bihugu bitandukanye ku migabane y'isi, dusuhuze abarundi, abashinganahe n'abakenyezi mwese Imana bahumugisha. Dusuhuze aba diaspora bari muri Uganda bafite ubwene gihugu bwa Uganda ariko abanyarwanda, n'abari muri Kenya, n'abari muri Tanzania, n'abari i Burundi, mwese Imana bahumugisha cyane. Turashimira Imana rero kuko yongeye kutwemerera kugaruka imbere yayo. Uyu ni umunsi mwiza tugarutseho, turi ku nsanganyamatsiko ivuga ngo icyaha ni iki, kabiri umuntu ahinduka umunyabyaha ryari, cyangwa se umuntu aba umunyabyaha ryari. Hanyuma tugasubiza ibibazo bigeze kuri 7 abantu bahora bibaza buri munsi. Turabisubiza twihuta kuko ni inyigisho ngari cyane tutakogisha ngo turangize, ariko turashaka gusa nkaho tubicamo twihuta twinjira mu byanditswe byera. Turi kuri uyu murongo uri mu Baroma, muribuka ko turi ku rwandiko rw'Abaroma. Ikiganiro kibanziza iki ngiki twasobanuraga urwandiko rw'Abaroma, warwanditse, abo yarwandikiye, tubona ko yabandikiye ataragerayo. Hanyuma dusobanura urwandiko turugabanyamo ibyiciro 4 kugira ngo buri muntu wese arusobanukirwe neza, n'urusoma rumufashe ye kuyoba, kuko benshi rumaze kubayobya. Ariko cyane bano bantu bafite inyigisho zirebana n'ubuntu butangaje, biyita bera, bakiyita Imana, bakiyita ibiki, bayobye bikomeye cyane kuko bajonjora verise zihuza n'irari ryabo, ibindi bakabyihungisha. Ariko umuntu wayobotse Bibiliya, umukunzi wa Bibiliya, umukristo ugana mu rurembo rwera rwo mu ijuru, agomba kwemera ibintu byose biri mu Bibiliya nk'ukuri, atageze na kimwe arobanura. Iyo watangiye kurobanura rero verisi zinduka zirengagiza, uba waguye. Reka mbyite ngo uba wayobye, kandi wayobye nabi no kukuyobora biragoye. Aba bantu b'inyigisho z'ubuntu rero nibyo bigisha. Uru rwandiko muribuka ko twasobanuye ko Pawulo arwandikiye itorero ry'i Roma. Itorero ry'i Roma tugaragaza uko ryatangiye, kuko yaryandikiye wataragerayo ngajye kubwiriza ubutumwa i Roma. Twararebye ngo se batangiye bate, ubukristo bwageze i Roma gute, ko i Roma hari mu banyamahanga. Twabonye mu byakozwe no mu gice cya 2 Abaroma bari bari Yerusalemu igihe umwuka wari yamanukaga, harimo abakijijwe bajya i Roma basubira iwabo i Roma ari abakristo. Twongera kubona mu byakozwe n'intumwa igice cya 10 cy'Abaroma, igice cya 10 kuwitwa Korneliyo w'Umuroma ndetse n'abo mu rugo rwe bose, wari umusirikare wabwirijwe na Petero, yuzura umwuka wera, n'abo mu rugo rwe bose barabatizwa. Twongera kureba mu byakozwe n'intumwa 18 umurongo wa 1 kugeza 11, uwitwa Priskila na Akwila b'abakristo babaga i Roma ku ngoma y'umwami witwaga Kalawudiyo, aza kwirukana abayuda bose. Priskila na Akwila baza guhura na Pawulo mu ivugabutumwa, ndetse bakajya bakorana n'umwuga wo kuboha amahema kugira ngo babone ibibatunga. Hanyuma rero Priskila na Akwila nibo bahaye amakuru Pawulo y'abakristo bari i Roma n'uburyo badakura mu by'agakiza. Pawulo nk'umuhanga rusobanukiwe rero gucyanuka kw'Imana, abandikira urwandiko atari yagerayo, kuko nyuma yaje kujyayo abasobanura gucyanuka kw'Imana. Rero urwandiko twarugabanyijemo ibyiciro 4 twerekana uburyo umuntu ashobora kurusoma mu buryo bworoshye. Tugaragaza ko Pawulo ingingo yibanzeho mu kurwandika ari ugukiranuka kw'Imana. Rero ibi biciro 4 bigize urwandiko rw'Abaroma, Pawulo agiye agaruka kuri buri cyiciro asobanura uko gukiranuka kw'Imana.
ariko ibyavuzwe mu cyiciro kimwe sibyo bivugwa mu kindi, ariko iyi ngingo igarukamo. Twabonye rero ko icyiciro cya mbere ingingo izamo no kuva ku gice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku bice 3:20, aho Pawulo yagarutse agaragaza ko gukiranuka kw'Imana gucira abanyabyaha urubanza. Igihe uzasoma rero ugasobanukirwa uburyo gukiranuka kw'Imana gucira abanyabyaha urubanza, soma ibyo bice tukubwiye, icya mbere, icya kabiri n'icya gatatu. Hanyuma iyi ngingo ngiye kugaruka mu cyiciro cya kabiri kuva ku bice 3 umurongo wa 21 kugeza ku bice 8:39, aho Pawulo yagarutse asobanura uburyo gukiranuka kw'Imana guhabwa umuntu wese wamaze kwizera gusa wenyine, nta bandi, guhabwa abizera bonyine gusa bizeye Yesu Kristo. Usoma rero ushaka kumenya ngo se umuntu ahinduka umukiranutsi ryari, umuntu aba umukiranutsi ryari, soma urasanga Pawulo agaragaje ko uba umukiranutsi imbere y'Imana iyo wizeye Yesu Kristo. Si Muhammad, si Ellen G. White, si William Mario Branham, si Joseph Smith, ntabwo ari Bikira Mariya, ntabwo ari abatagatifu n'ibindi n'ibindi. Oya, keretse kwizera Yesu Kristo akaba ari gukurikira, nta bindi bintu unyuzeho, nibwo uhinduka umukiranutsi. Soma neza urabibona, urabisobanukirwa muri icyo cyiciro cya kabiri tukubwiye. Icyiciro cya gatatu ni ukuva ku gice cya 9 kugeza ku gice cya 11, aho batugaragariza inkuru y'Abisiraheli, uburyo Abisiraheli banze uko gukiranuka kw'Imana. Imana arakubahaye baraguta. Uko gukiranuka kw'Imana ni Yesu Kristo, niwe wenyine waje kugaragaza ishusho ya kamere y'Imana. Iyo rero tumwizeye tuba duhawe uko gukiranuka. Abisiraheli rero banze Yesu baramwica, batagukiranuka kw'Imana. Niba ushaka kumenya inkuru z'Abisiraheli, uko banze Yesu, uko bataye gukiranuka kw'Imana n'iherezo ryabo, n'uyu munsi uko bahagaze n'icyo Imana ibavugaho, soma Abaroma 9:10-11. Hanyuma twongera kureba noneho icyiciro cya 4 muri urwandiko rw'Abaroma kuva ku bice 12 kugeza ku bice 16, aho Pawulo agarutse kuri ingingo yitwa gukiranuka kw'Imana, agaragaza ko gukiranuka kw'Imana gukwiriye kugaragarira mu mibereho yacu ya buri munsi. Ntabwo ari ukwizera gusa ngo bibe birangiye, ahubwo imibereho yawe, imibereho yanjye ikwiriye kugaragaza, ikwiye kuranga gukiranuka kw'Imana, ku buryo abantu bifuza kwizera Yesu ntibamwange ngo amutere ibitugu bitewe nawe. Ko hari abantu bafunze irembo ry'ijuru ntibinjira, bafungira n'abandi kwinjira. Hari abantu bahindutse intaza, iyo bavuze intaza ni ryabuye riba mu mazi, rirabuye ubona riba mu mazi ribaho urubobi rwinshi, ku buryo urikandagira utabizi ukaburanyereye ugahita amazi agutwara ukaba urapfuye. Rero hari abantu bahindutse intaza muri iyi nzira, akaba ari ibuye rinyereza umugenzi, umuntu wese umunyereyeho aragwa. N'abapagani barahagira bakanyira ati ahantu tuzagaruka, aho kugira ngo dukizwe akanaka twabireka. So Imana ishaka ko imibereho yacu igaragaza gukiranuka kwayo muri sosiyete tubamo. Turavuga bizera kuko nibyo bizakura abatizera gukizwa. So igice cya 12 kugeza 16 rero cy'urwandiko rw'Abaroma, Pawulo agaruka kuri iyo ngingo agaragaza uburyo imibereho yacu ikwiye kugaragaza gukiranuka kw'Imana. Niyo mpamvu uhera ku murongo wa mbere atangira avuga ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kwikorera kwanyu gukwiriye, kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye iby'Imana ishaka, nibyo byiza byera kandi bishimwa bitunganye rwose. So rero uru rwandiko tuba turwaye mu buryo buri samari, ku buryo urusoma ugatangira kurwumva neza, kuko ruyobeje abantu benshi ku isi. Uyu munsi rero turagaruka kuri uyu murongo, kuri iyi verise, kugira ngo dusobanurire abantu basobanukirwe aya magambo Apostle Gitwaza yavuze, na Antoine Katsindagira, na Pastor Ntambabaza Katsindagira, ndetse na bamwe mu banyamakuru witwa Bikemu, agasobanura kuntu ibyo Gitwaza yavuze ari byo. Twebwe rero turi gusobanura ahantu ngo muhumve neza. Abaroma 2:12 kugeza 16, abakoze ibyaha bose batazi amategeko bazarimbuka badahowe amategeko, kandi abakoze ibyaha bose bazi amategeko bazacirwaho iteka ry'amategeko. Kuko abumva gusa amategeko atari bo bakiranuka ku Mana, ahubwo abayumvira nibo bazatsindishirizwa nayo. Abapagani badafite amategeko y'Imana, iyo bakoze iby'amategeko ku bwabo baba bihindukiye amategeko nubwo batayafite, bakagaragaza ko umurimo utegetswe n'amategeko wanditswe mu mitima yabo, ugahamywa n'imitima ihana ibabwiriza, igafatanya n'ibitekerezo byabo kubarega cyangwa se kubaregura. Kandi ni nabyo Imana izatangaho umugabo ku munsi izacira abantu iteka muri Yesu Kristo,
ku byahishwe byabo nk'uko ubutumwa bwiza nahawe buri. So rero ni ukuvuga iki? Turashaka kugaruka ku ngingo ikomeye, inyigisho nashishikariza umuntu wese kuyumva ndetse no kudufasha gusharingira abantu muzi bayobeye muri ubu buyobe. Udufashe ukimara kumva ubutumwa, usharingira abantu bose babashe kumenya aho bazabonera ubugingo buhoraho, nta handi ni muri Yesu Kristo. Niba batizeye Yesu, bari inyuma ya Yesu, bazarimbuka. Ibyo nibyo byiringiro by'abizera turi hano mu isi, kandi nibwo butumwa bwiza twawe tuvuga nk'uko na Pawulo yabuhawe, ni ukubwira abantu Yesu. Nigeze mbabwira ngo ubutumwa bwiza buhetswe n'ibintu bigeze muri bitandatu. Icya mbere ni ukuvuga Yesu, kuvuka kwa Yesu. Kabiri, gupfa kwa Yesu. Gatatu, kuzuka kwa Yesu. Kane, kujya mu ijuru kwa Yesu. Gatanu, kugaruka kwa Yesu. Gatandatu, urubanza ku banyabyaha bose bari mu isi no kurimbura isi, ndetse n'ubugingo bw'iteka ku bizera Yesu Kristo. Ubwo nibwo butumwa tugomba kujyana kubwiriza bari mu isi yose, tugasobanura ubwami bw'Imana Yesu yatuzaniye, tukabubwira abantu bakagira inyota yo kuzabubamo, bakabaza kondisiyo zisabwa kugira ngo bazabubemo, tukazibabwira ni mwihane. Bavuga ko atari abanyabyaha, tukabereka ibyaha byabo bavukanye bituruka muri kamere yabo. Ibyo nibyo tugiye kwigaho uyu munsi. Dufashe no gusharinga ubutumwa, bwoherereza abantu bose, babwire ngo umva ubutumwa, dore ntabwo urizera, dore ugiye kurimbuka. Reka dusenge kugira ngo Imana ituyobore muri iki kiganiro. Uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa, uri Data wa twese mwiza, uri intwari mu ntambara, uri ibyiringiro bizima, uri imbaraga z'abera, uri ubuhungiro bwacu. Waraduhamagaye muri iki gihe kibi kigoramye cy'ubugoryi kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza mu mahanga yose. Ni igihe kibi cyahanuwe, aho abantu baziziba amatwi ngo batumve ukuri, aho abantu bazishakira abigisha bahuje n'irari ryabo. Mana, kangurira abantu kumva ubutumwa, kandi ubutumwa tugiye kuvuga bwinjire mu mitima ya benshi, muhindure benshi kugira ngo bazabone ubugingo, abantu bizere bakizwe. Twese tubutegereze uzagarukira, uzaduha ubugingo buhoraho. Maze kandi njye ugiye kuvuga ntaba ari njye, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tubyamaje twizeye mu izina rya Yesu, amen. Icyaha ni iki? Umuntu ahinduka umunyabyaha ryari, cyangwa se umuntu aba umunyabyaha ryari? Kuva ryari kugeza ryari kugira ngo abe atakiri umunyabyaha? Mbere yuko asobanura icyaha icyo ari cyo, nkasobanura ijambo rivuga ngo umuntu aba umunyabyaha ryari kandi akazakira ubu bunyabyaha bwe ryari, ndabanza mbabwire ibibazo 7 abantu benshi ku isi, yaba bizera n'abatizera, bamaze igihe bibaza, bikaba byarabayobeye barabuze igisubizo cyabyo. Uyu munsi rero mbizanye nk'ibibazo mwibaza, kandi turi bunabisubize mu buryo kandi bw'impinamagambo, ariko umunyabwenge arumva. Abanyarwanda bajya bavanga imfubyi yumvira mu rusaku, ariko twebwe abana b'Imana turi imfubyi, turumva neza icyo Imana ivuze. So ikibazo cya mbere kirabaza ngo ni ikihe cyaha Satani yakoze mu ijuru? Kabiri, ikibazo cya kabiri kikabaza ngo mbese Satani yirukanwe mu ijuru mbere y'uko umuntu aremwa cyangwa se yaratararemwa? Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo Satani amaze kwirukanwa mu ijuru ni hehe yahise ajya kuba? Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo ni ikihe cyaha Adamu na Eva bakoze? Ikibazo cya kane kikabaza ngo ese bamaze kugikora barapfuye? Ikibazo cya kane kikabaza ngo ni ikihe giti Adamu na Eva bariyeho? Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo mbese bamaze kukiryaho barapfuye nk'uko Imana yabibabwiye? Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo urupfu ni iki? Tanga definisiyo y'urupfu, tanga ubusobanuro bw'urupfu. Urupfu bisobanura iki? Ikibazo cya karindwi kikabaza ngo ni iki cyazanye Yesu mu isi? Ngibyo ibibazo 7 tugiye kwigaho uyu munsi, tugendeye ku nsanganyamatsiko ivuga ngo icyaha ni iki, umuntu ahinduka umunyabyaha ryari, umuntu akira kuba umunyabyaha ryari. Icya mbere kiravuga ngo ni ikihe cyaha Satani yakoze. Bibiliya iyo tuyisomye itugaragariza ko icyaha Satani yakoze ni icyaha cy'ubwibone,
Satani yafashwe n'ubwibone, ubwibone bumutera kwishyira hejuru, hanyuma kwishyira hejuru bimutera kugwa, yoherezwa mu mwijima w'icuraburindi. Niyo mpamvu mu migani hari ijambo rivuga ngo kwishyira hejuru bibanziriza kugwa. Satani rero icyaha yakoze mu ijuru ni ubwibone yagize. Ushobora kwibaza ngo ubu bwibone bushingiye kuki? Kubera iki yagize ubwibone? Ese ubundi kuki ubu bwenge yabugize bwo gutekereza ko nawe hari undi rwego yageraho? Ubwibone Satani yagize ni ugushaka kuba nk'Imana. Yavuye ku rwego Imana yamushyizeho, wagira ubwo bwenge bwo kubona ko Imana ifite icyubahiro, mu gihe ibizima n'abamarayika ntabyo babonaga. Bo babonaga bikubita hasi baravuga ngo uruwera uruwera uruwera. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 6 umurongo wa 1 n'uwa 2 harabivuga. Ibyahishuriwe Yohana igice cya 4 umurongo wa 8 naho harabitubwira n'uwa 9 kugeza 11 uburyo ibizima n'abakuru n'abamarayika baravuga ngo uruwera, bikubita hasi ngo uruwera. Nibyo bahoramo, nta bindi bintu ntubabwira ibindi, bagendera ku cyo Imana yababwiye. Ariko Satani niwe wahishuriwe ko Imana ifite icyubahiro gikomeye, nawe afatwa n'ubwibone bwo gushaka kuba nk'Imana. Ubwenge niwe wabugize, niwe wagize ubwo bwenge. Ahantu ndi kugaruka kenshi mu wazirikane, Satani niwe wagize ubwo bwenge. Ningaruka ahantu muze kumva ko nigeze kuhavuga. Bibiliya igaragaza ko Satani ari we wari umukerubi, yari umwe mu bakerubi batwikira icyubahiro cy'Imana. Iyo tuvuze abakerubi, hari abantu benshi ibyo batabizi, baratwihangana tukiri aho. Tuributsa abadukurikiye ko tubafitiye igitabo cyitwa Ukuri Nahishwe. Ushobora kwibaza ngo ukuri wahishwe ni ukuhe? Ninde wakuguhishe? Ushobora kuba ari wowe wabigizemo uruhare kugira ngo uko kuri utakumenya, cyangwa se umuyobozi wakuyoboye mu idini uteraniramo, ubamo, ukoreramo akabiguhisha. Kuri iki gitabo kugira ngo usobanukirwe ukuri wahishwe, ni igitabo kirimo inyigisho za eschatology. Bavuze ngo inyigisho za eschatology bashatse kuvuga inyigisho z'ibihe by'iminsi y'imperuka. Gifite ingingo 12 zirebana n'iyo ngingo, kikaba kigizwe na page 108. Ni kinini, murumva ko ari igitabo kinini. So rero gisobanura ibintu byinshi. Aha twasobanuye kugaruka kwa Yesu ariko kuzamurwa kw'itorero, dusobanura imikorere ya Antikristo mu bihe bitatu, uko Antikristo yakoze, uko ari gukora n'uko azakora. Tugaragaza abari gukorana nabo, tugaragaza intwaro ari kwifashisha mu kurwanya umugeni wa Kristo. Turabisobanura byose, ari guca muri siyansi, muri filozofi, mu iyobokamana, muri politike, mu iterambere, tekinoloji, aho hose arimo arahaca. Twagaragaje abigisha cyangwa se abantu batangije amadini bari hano ku isi bageze nko kuri 3 ibibaranga. Harimo uwatangije idini kubw'inyungu ze, kubw'inda nini cyangwa se kubw'indamu, business yashinze cyangwa se ni umushinga we yatangije umwinjiza amafaranga. Tugaragaza uwarishinze ku bwa misiyo ya Satani ari we umutumye. Tugaragaza n'uwatangije itorero, wagatangira ari ubutumwa avuga agatangiza itorero. Koko cyane ko Imana yatubwiye ko ngo wowe ngo abantu bamwemera ni bake n'abamukurikira ni bake, ahubwo abantu bakurikira bari abantu babiri: uwashinze idini kubw'inyungu ze, n'uwashinze idini kubw'inyungu za Satani. Kuko bagira ibintu bikurura abantu cyane mu myigishirize yabo, mu buhanuzi bafite bw'ibinyoma n'ibindi byose. Ni ibintu bikurura abantu bakaziruka nk'abaje kumva. Ndaza kubashyiraho muri iki kiganiro aka video kagaragaza uburyo abantu bari kugikuzimu ari benshi kurenza abajya mu ijuru. Murebe abantu bagikuzimu ukuntu bangana, bakurikiye inyigisho z'ubuyobe zihuza n'irari ryabo, icyo twita prosperity gospel. Izi nyigisho za prosperity akaba ari inyigisho zirimbuje abantu benshi kuko zihuza n'imibiri n'irari ry'umubiri. Abantu aho kumva ubutumwa bwiza bubakiza, bagajya ahantu bigisha inyigisho zirebana n'iby'umubiri gusa. Cyane rero uriya warishinze ku bwa misiyo ya Yesu, Imana yatubwiye ko abamukunda ari bake n'abamukurikira ari bake, ariko abo babiri bandi barabakurikiye. Rero twarabisobanuye ibimuranga muri iki gitabo n'ibiranga ubuhanuzi bw'ibinyoma. Iyo ni ingingo ya 2, imikorere ya Antikristo mu bihe bitatu: uko yakoze, uko ari gukora, n'uko azakora itorero rivuye mu isi. Ingingo ya 3 ni ugupimirwa imirimo ku itorero. Ingingo ya 4, aha turi gusobanura igice cya 19 umurongo wa 7 kugeza 11, ndetse tusobanuramo imirimo, dusobanura n'ubukwe bw'umwana w'intama. Ingingo ya 4 ni ubukwe bw'umwana w'intama, intangiriro yabwo uko buzagenda.
twarabisobanuye. Ingingo ya gatanu ni iby'intambara ya Harimagedoni. Twasobanuye intambara ya Harimagedoni yariyo, uko izaba, igihe izabera, ingabo zaba ziyirimo, uko izarwanywa. Tujya mu byahishuwe igice cya 16 kuva ku murongo wa 12 kugeza ku murongo wa 21. Twarabisobanuye muri iki gitabo. Hanyuma twerekana naho izabera iyo ntambara, hitwa Imegido muri Israeli. Icyo kibaya kirahari, ni ikibaya giteganye n'umusozi wa Karumeli. Hariya Eliya yamanuriye umuriro ugakongora ibitambo, akica n'abahanuzi ba Bayali n'Abashera. Ingingo ya 6 twasobanuye iby'ingoma y'imyaka 1000. Tujya mu gice cya 20 cy'ibyahishuwe kuva ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 7. Turabisobanura neza uburyo Satani azaba aboshywe, n'uburyo itorero rizima ingoma y'imyaka 1000 muri iyi si, n'uburyo isi izahinduka paradizo nk'uko abatimwe de Jehova bivuga. Hanyuma ingingo ya 7 dusobanura iby'intambara ya Gogi na Magogi, byahishuwe ibice 20 kuva ku murongo wa 7 kugeza ku murongo wa 10. Twerekana iyi ntambara uko izaba imeze, ariyo ntambara nyuma ariko intambara zose zabayeho ku isi. Turayisobanura cyane, ndetse n'uburyo Satani azaba amaze kubohorwa nyuma y'ingoma y'imyaka 1000. Ingingo ya 8 twerekana uburyo Yesu azafata itora akajya kurimurikira Imana Data wa twese mu ijuru, abera bose bavuye mu isi. Ahangaha dusenya inyigisho z'idini y'abatimwe de Jehova bavuga yuko abantu bazagera mu ijuru ari 144 byonyine. Aha rero twarabisobanuye cyane. Tujya mu byahishuwe igice cya 20 kuva ku murongo wa 11 kugeza ku murongo wa 12. Twongera kujya mu byahishuwe igice cya 7 umurongo wa 9 kugeza ku murongo wa 18. Tugaragaza Yohana yerekwa bahowe Yesu bageze mu ijuru. Ingingo ya 9 twasobanuye iby'urubanza ku batuye isi, yaba bazaba bariho banyabyaha n'abazazuka ku muzuko wa 2. Byahishuwe igice cya 20 umurongo wa 5 n'uwa 6 harabivuga. Twongera kugaragaza ibyahishuwe igice cya 20 umurongo wa 13 kugeza 15, aho Yohana yagaragaje urubanza ruzabera mu ijuru, itoro na Yesu ari bo bari gucurwa urubanza, n'uburyo aba bazacirwaho iteka ryo kujya mu nyanja y'akumuro n'amazuku, ari urupfu rwa 2. Ingingo ya 10 twasobanuye uburyo Yesu azafata itorero akaryinjiza umurwa wera Yerusalemu nshya. Uyu murwa tubanza kuwusobanura, tugaragaza amazina ageze mu 8 witwa, uko abahanuzi bagiye bawishurirwa, uko intumwa zagiye ziwuvuga bitewe na message Imana ashakaga w'itorero ryayo muri iki gihe n'abari mu isi. Buryo Yesaya wise umurwa wera, hanyuma Pawulo akawita umugore w'Imana cyangwa umugeni wa Kristo, Yohana akawita Yerusalemu nshya, ndetse Aburahamu mu Baheburayo 11 akawita umudugudu. Uburyo uyu murwa witwa ingobyi ya Edeni, mbega n'amazina 8 twarasobanuye neza. None tukerekana uburyo uyu murwa Yesu yagiye kuwutegura hashize imyaka 1989, arimo kuwutunganya neza kugira ngo tuzawube mutunganyije, ari kumwe n'ibizima n'abakuru n'abamarayika, kugira ngo itora izawugeremo tuwubemo utunganye neza, nk'uko yabivuze muri Yohana 14 umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 3, aho yavuze ngo nimpagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere, mu rugo rwa Data hari amazu menshi, yaba adaharimo babwiye ko ngiye kubategurira hanyu, kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane wanjye ngaho ndi namwe muzabeyo. So rero tuzawubamo. Twagaragaje rero uwo murwa, twerekana urwo rurembo uburyo Yesu azatwinjizamo, n'uburyo nta wundi muntu urakandagiramo cyese itorero niryo rizakandagiramo, nta marayika urakandagiramo. Petero yarabivuze ko bahora barunguruka bakifuza kubona itorero rigezeyo, abamarayika n'ibizima ndetse n'abakuru. Ingingo ya 11 twasobanuye igitaramo gikomeye kizabera muri uwo murwa. Igitaramo kizaba kigizwe na korari enye: korari y'itorero ry'abanyamahanga, korari y'itorero ry'Abisiraheli, korari y'ibizima n'abakuru n'abamarayika, ndetse na korari igizwe na Yesu na Data wa twese ndetse n'umwuka wera wabo. Tugaragaza indirimbo Abisiraheli bazaririmba, tugaragaza indirimbo abanyamahanga bazaririmba, tugaragaza indirimbo abamarayika bazaririmba mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 7 kuva ku murongo wa 9 kugeza ku murongo wa 13, ndetse n'ibyahishuwe igice cya 15 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 5. Hanyuma ingingo ya 12 twasobanuye uburyo Yohana yeretswe uyu murwa wera Yerusalemu nshya umanuka uje mu isi nshya Imana izaba yaremeye abera tuzabamo. Byahishuwe 21 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 5, aho Yohana abonye Yerusalemu nshya imanuka ije muri iyi si
ariko ntabwo ari izaba ihari, ahubwo n'isi nshya Imana izaba yaremye. Muzabasome muzasanga ari kwavuga, ndetse tugaragaza imibereho izaranga abantu muri iyo si nshya, igice cya 22 cyose cy'ibyahishuwe, ndetse n'icya 21 uhere ku murongo wa 6. Rero ndagusaba kugira ngo ugure iki gitabo kugira ngo ibyiringiro byawe bishyitse, ubukomeye utanyeganyezwa n'imiyaga n'imiraba n'inyigisho z'ubuyobozi bo muri iyi minsi. Iki gitabo kiraboneka, reba namba yacu aho ngaho kuri screen yawe uri kurebera ikiganiro, reba hasi urayibona, uyifate MTN utwandikiye cyangwa uduhamagare, aho uri hose kikugeraho. Abari muri Amerika, abari mu Burayi, abari muri Aziya, abari muri Australia, aho hose indege irakijyana rwose, biroroshye cyane. Abari muri Canada kirahagera, muri Afrika mu bitandukanye baragitwara, mu Rwanda mu ntara kiragenda ku mamodoka. Hanyuma rero nugikenera cyakugeraho. Muri Kigali aho uri hose umumotari akikugezaho. Imana iguhe umugisha, murakoze cyane. Tugaruke rero, twari turimo kuvuga ngo Satani mbere yuko afatwa n'ubwibone, Bibiliya tugaragariza icyubahiro Imana yaramuhaye. Satani yari afite icyubahiro gikomeye, kuko birigaragaza ko yari umwe mu bakerubi batwikiraga icyubahiro cy'Imana. Bibiliya imwita Lucifer. Lucifer bisobanura umutwaramucyo, niwe watwaraga umucyo w'abamarayika bose. Indirimbo zose baririmbaga zamunyuragaho, agahindukirira Imana. Niwe wari ufite uburenganzira n'ubushobozi n'ubutware bwo guhanga amaso, kurebana n'Imana mu bwiza bwayo, akarebana nayo, arimo kuyiririmbira indirimbo abamarayika baririmbye zose, kandi we akazisohora mu majwi 12. Tuzi ko amajwi ari hano muri iyi si 8, ari soprano, alto, tenoro na bass. Satani we yaririmbaga amajwi 12. Niyo mpamvu n'uyu munsi abahanzi bashaka kumenyekana ku isi bajya kuzimu kwigishwa amajwi na Satani. Rero yari umuntu ukomeye mu ijuru, yari umuntu udasanzwe. Ubwo bwiza n'icyubahiro Imana yamuhaye bwamuteye kwishyira hejuru. Isomye igitabo cy'Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 22 kugeza ku murongo wa 24, haravuze ngo Uwiteka Imana iravuga iti, dore uyu muntu ahindutse nk'imwe muri twe ku byo kumenya icyiza n'ikibi, none hatarambura ukuboko agasoroma no ku giti cy'ubugingo akarya akarama iteka ryose. Icyo cyatumye Uwiteka Imana imwirukana muri iyo ngobyi muri Edeni kugira ngo ahingire ubutaka yavuyemo. Nuko yirukana uwo muntu, kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi yo muri Edeni rwerekeye iburasirazuba ishyiraho abakerubi n'inkota yaka umuriro izenguruka impande zose, ngo ibuze inzira ijya kuri cya giti cy'ubugingo. Abakerubi nibo baserafi, ni nabo bizima bine. Ahangaha rero theology ntabwo ari ukuyigisha. Theology iyo isobanura abakerubi igaragaza ko abakerubi bari ukwabo n'abaserafi bakaba ukwabo. Ariko Bibiliya, Ezekiyeli igice cya 1 n'icya 2, ibyahishuwe igice cya 4 umurongo wa 8, Yesaya igice cya 6 umurongo wa 1 n'uwa 2, hagaragaza ko ibizima bine ari byo bakerubi, ari nabyo baserafi. Ibi tuzabikora ikiganiro ko izo nyisho zinari kuri Iron TV, ariko ibi mubimenye mugende musome neza. Ariko theology yasoko ibyigisha itandukanya abaserafi n'abakerubi, igatandukanya n'ibizima. So rero ibizima bine nibyo bakerubi nabo baserafi, ahubwo impamvu bifite ayo mazina atatu, buri zina ryabyo rigendanye n'ibikorwa biba birimo birakora. Hari igihe bigera mu muhamagaro cyangwa se mu murimo urebana n'ubuserafi, hari n'igihe biba biri mu murimo urebana n'ubukerubi, hari n'igihe biba biri mu murimo urebana no kuba ari ibizima. Ibyo bintu byose birareba, cyangwa se ayo mazina uko ari atatu yose arareba icyo kintu cyitwa ibizima. Mu Kirundi baravuga ngo niba ari ibinyabuzima, ntabwo byibuka neza. Satani rero yari umwe mu bakerubi bari atubonye, ariko aza gufatwa n'ubwibone. Ndi kubasubiza ikibazo cya mbere kibaza ngo ni ikihe cyaha Satani yakoze. Icyaha Satani yakoze ni icyaha cy'ubwibone. Icyaha cy'ubwibone ni icyaha gikomeye cyane, kandi nicyo cyaha
ubona cyuzuye mu bantu bitwa abakozi b'Imana muri iyi minsi y'imperuka. Kandi muzasanga abantu bose bakorera Satani mu buryo bumwe bazi n'ubwo batazi barangwa n'ubwibone. Ubwibone nibwo bwishe abapasiteri muri iki gihe, ubwibone nibwo bwishe ababishop muri iki gihe, ubwibone nibwo bwishe aba apostle muri iki gihe, abahanuzi bakitira n'amazina ajyanye ngo n'ibyo bakora kandi ntabyo bafite ngo ni ba profete. Iyo umuntu yamaze kwita profete ujye utumuhungira kure. Niba wumva umuntu yamaze gufata ubuhanuzi bwe akabuhindura title, uri umuhanuzi ntabwo ahanura ku bushake bwe. Iyo Imana ashatse kuvuga nibwo ivuga agahanura, ariko yiyise ngo ni profete, menya ngo rero azaza ahanura buri munsi. Ntabwo ari ugutegereza ko Imana ivuga, ahubwo w'igihe cyose wamusanze, igihe cyose umubwiye ngo sengera azaza guhanurira, kuko yiyise profete n'umuhanuzi. Igihe cyose rero ugomba kuza ushaka ubuhanuzi agahita guhanurira, ariko Imana niyo iduha ubuhanuzi kandi ivugira igihe ishakiye. Rero ubwo ni ubwibone. Satani yazize icyaha cyitwa ubwibone. Ubwibone Satani yagize ni ubuhe? Satani yashatse kuba nk'Imana. Reka dusome Bibiliya twumve icyo tubwira. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 14 umurongo wa 12. Dusome twumve ubwibone bwa Satani. Turasoma no muri Ezekiyeli, ariko kamanze basomere muri Yesaya. Yesaya 14 umurongo wa 12 kugeza ku murongo wa 15. Haravuze ngo, cyangwa se ndagiza 16, wanyenyeri yo mu ruturuturu we, mwana w'umuseke kuvuye mu ijuru kagwa, waneshaga amahanga ko baguciye bakakugeza ku butaka. Waribwira guti nzazamuka njye mu ijuru nguze intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, kandi uti nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi. Nzazamuka ndenge aho ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose. Ariko uzamanuka ikuzimu ugere ku ndiba ya rwa rwobo. Abazakubona bazakwitegereza cyane, bagutekerezeho bati uyu ni we wahindishaga isi umushyitsi akanyeganyezwa ubwami. Uyu ni Satani. Urumva ko niba Yesavuze ngo wanyenyeri yo mu ruturuturu we, mwana w'umuseke kuvuye mu ijuru kagwa, uwaneshaga amahanga ko baguciye bakakugeza ku butaka, waribwiraga. Umva ibintu Satani yibwiraga ni ibintu bitatu. Ubwibone bwamufashe ngo bwari burimo ibintu bitatu. Yaribwiraga ngo nzazamuka nkuze intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, nzazamuka ndenga ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose, nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi. Yesaya ati rero kubw'iyo mpamvu, ubwo bwibone bw'ibyo bintu bitatu, uzamanuka ikuzimu ugere ku ndiba ya rwa rwobo, kandi abazakubona bose bazakwitegereza bavuga bati uyu niwe wahindishaga isi umushyitsi akanyeganyeza ubwami. Satani niko ameze. Ubwami bw'isi arabunyeganyeje. Umva, arabunyeganyeje n'ubu aracyabunyeganyeza. Niwe uhindisha isi umushyitsi. Rero kuba Yesaya yavuze inyenyeri yo mu ruturuturu, iri zina rya Satani arisangiye na Yesu. Ni ukuvuga ngo Satani mbere y'uko Yesu agaragara, kuko Yesu mu kiganiro duheruka kubona twagaragaje mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaheburayo igice cya 1 umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 3 ko Yesu ari ukurabagirana k'ubwiza bw'Imana n'ishusho kamere yayo. Niko watubwira ngo kera Imana yavuganiye na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi, naho muri iyi minsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo uwo yaremesheje isi. Uwo kuko ari ukurabagirana k'ubwiza bw'Imana n'ishusho ya kamere yayo, kandi akaba ari we uramiza byose ijambo ry'imbaraga ze. Hanyuma wasoma mu Bakolosayi igice cya 1 umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 10, umurongo wa 14 kugeza ku murongo wa 18, akavuga ngo niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu. Ni nawe shusho y'Imana itaboneka, n'imfura mu byaremwe byose, kuko muri we arimo byose byaremwewe, ari byo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Niwe wabiremye byose, kandi rero ni nawe byose byaremewe. Yabanjirije byose, kandi byose bibeshwaho nawe. Murongo wa 18 akavuga ngo niwe mutwe w'umubiri, niwe torero, niwe tangiriro n'imfura kuzuka mu bapfuye, kugira ngo abo wa mbere uhebuje byose. Kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri we. Nukuvuga ngo Imana yashimye ko kuzura kwayo, umwuzuro wayo uba muri Yesu. Ni mpamvu mu Baheburayo batubwiye ngo niwe kurabagirana k'ubwiza bw'Imana n'ishusho ya kamere yayo. Mbere yuko Satani iruka mu ijuru, mbere yuko Satani
agira ubwibone, akiri umukerubi utwikira, agifata ibisingizo by'indirimbo z'abamarayika byose akabiririmbira Imana mu majwi 12. Yesu niyagaragaraga kuko we yari mu bwiza bw'Imana. Satani rero niwe wari inyenyeri yo mu ruturuturu. Hanyuma rero aho Satani amaze kwirukanwa, Yesu yahise ajya muri uwo mwanya kuko yateguraga kuza gucungura bari mu isi, ndetse akaba ari nawe uba umutware w'abamarayika bose. Iyo usomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike rwa 2 igice cya 2 umurongo wa 7 n'uwa 8 n'uwa 9 haravuga ngo kandi namwe abababazwa kubitura kuzaruhukana natwe ubwo umwami Yesu azahishurwa ava mu ijuru azanye n'abamarayika b'ubutware bwe. Kandi namwe abababazwa inyiturano Imana izabitura ngo ni ukuzaruhukana natwe ubwo umwami Yesu azahishurwa ava mu ijuru azanye n'abamarayika b'ubutware bwe, ngo ahore inzigo ku batamenye Imana bose n'abatumva ubutumwa bwiza bw'umwami Yesu. Ni ukuvuga ngo rero Yesu niwe mutware w'abamarayika, yagiye mu cyimbo cya Satani, ko Satani niwe ari umutware w'abamarayika, none yarirukanwe mu ijuru kubw'ubwibone. Yesu ajya muri icyo cyimbo, azagaruka azanye n'ubutware bw'abamarayika be, cyangwa azagaruka mu butware bugaragiwe n'abamarayika be cyangwa burimo abamarayika be. Rero Satani niwe hano Yesaya hanuye, aravuze ngo wa nyenyeri yo mu ruturuturu we, mwana w'umuseke kuvuye mu ijuru kagwa, uwaneshaga amahanga, ko baguciye bakakugeza ku butaka. Hari ibyo wibwiraga bitumye wirukanwa. Cyambere waribwiraga uti nzazamuka njye mu ijuru, nkuzi intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana. Icyo ni cyane Satani yibwiraga cyamuteye ubwibone. Icya kabiri, kandi uti nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi. Icya gatatu cyamuteye ubwibone, kandi uti nzazamuka ndenga ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose. Urumva Satani yashatse kuba nk'Imana, yagezeho agira ku rwego rwo kumva ko ari we uba Imana iyoboye ibiri mu ijuru byose. Icya mbere, Imana yamuhaye abamarayika ngo ari bubatwara, ariko uwo mwuka waramurenze yumva ko bidahagije. Nzazamuka nkuzi intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana. Inyenyeri z'Imana zivuzwe ni abamarayika. Ukibaza ubundi ntiyabayoboraga, si wari umutware wa Imana yaramuhaye ubwo butware, ariko ubwibone bumutera kumva ko yagera ku rwego nk'urw'Imana. Aravuga ati ngomba kuba nk'isumba byose kugira ngo none abamarayika banyumvire cyane. N'Imana kandi igikorana nanjye umurimo, tuganire tuvugane, tuganire kuki Imana ubundi ikora ibintu itambwiye. Arangije asanga abamarayika ati iyi Imana itatubwira kuki ikora ibintu itatubwiye ubundi. Ni mpamvu yabagomesheje benshi bahanukana nawe. Byahishuwe 12 umurongo wa 4 ngo yamanukanye na 1/3 cy'inyenyeri zo mu ijuru. Abamarayika iyo bavuze 1/3 cy'inyenyeri zo mu ijuru, abamarayika benshi cyane, ngo umurizo wacyo kurura 1/3 cy'inyenyeri zo mu ijuru uzijugunya mu isi. Icyo ni ikiyoka ari cyanzo ka kera yitwa umwanzi na Satani, akaba ari cyo kiyobya bari mu isi bose. Byahishuwe 12 umurongo wa 7 kugeza ku murongo wa 9. So rero aha batugaragarije ko icyaha Satani yakoze ni ubwibone. Twabibazaga ngo ni ikihe cyaha Satani yakoze? Ese ubu bwibone bwatumye afatwa n'ibi bintu bitatu bwatewe n'iki? Niki cyabuteye? Tugiye kureba icyabuteye muri Ezekiyeli ibice 28 umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 17. Ubwibone bwamufashe bigatuma agira bino bintu bitatu. Akumva ko agomba kuzamuka agakuza intebe y'ubwami igasumba inyenyeri z'Imana, akicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi, akazamuka akarengaho ibicu bigarukira akaba nk'isumba byose. Igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, katwumve Ezekiyeli yabivuze iki? 28 umurongo wa 11 haratubwiye ngo maze ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti mwana w'umuntu, curira umwami w'Itiro umuborogo umubwire uti umva ko umwami w'Uwiteka avuga ngo wari intungane rwose wuzuye ubwenge n'ubwiza buhebuje, wahoze muri Edeni yango by'Imana, umwambare wawe wari ibuye ryose ry'igiciro cyinshi, Odemu na Pitida na Yaharomu na Tarushishi na Shohamu na Yasipi na Safiro na Nofekina na Baraketi n'izahabu. Ubuhanga bwo kubaza amashako n'imyirongi bwari iwawe mu minsi waremwemo byose byari biringaniye. Wari warasigiwe kugira ngo ube umukerubi utwikira, kandi nagushyizeho kugira ngo ube ku musozi wera w'Imana, wagendagenda hagati y'amabuye yaka umuriro. Wari intungane,
warutunganye bihebuje mu nzira zawe zose uhereye umunsi waremweho kugeza igihe wabonetsweho gukiranirwa, wuzuwemo n'urugomo ruzanywa n'ubugenza bwawe bwinshi bugutera gucumura. Icyo cyatumye nkwirukana nk'uwanduye nkagukura ku musozi w'Imana. Narakurimbuye wa mukerubi utwikirawe, ukora hagati y'aya mabuye yaka umuriro. Ubwiza bwawe nibwo bwateye umutima wawe kwishyira hejuru, kubinjyana kwawe niko kononye ubwenge bwawe. Nakujugunya hasi ngutangariza imbere y'abami kugira ngo bakwitegereze. Ububi bwawe bwinshi no gukiranirwa kuva mu bugenza bwawe byatumye wanduza ubuturo bwawe bwera. Icyo cyaniye gukongeza umuriro ukuvuyemo uragukongora, maze nguhindurira ivu imbere y'abakureba bose. Amen. Ahangaha hari ibintu by'ingenzi tugomba kwigamo. Icya mbere ni ukuba twese ko Satani umukerubi twikira, kandi akaba ari Lusiferi, akaba kandi yari inyenyeri yo mu ruturuturu. Niyo mpamvu tubabwiye ko izina rihuriyeho na Yesu, uko na Yesu nawe Bibiliya bivuga. Reka tujye tubasomera Bibiliya kugira ngo mutagira ngo nibyo tuba twivugira. Ubu Yesu niwe nyenyeri yo mu ruturuturu. Kabiri, Ibyahishuwe umurongo wa 26 kugeza 28. Unesha akitondera imirimo yanjye akageza ku mperuka, nzamuha ubutware bwo gutwara amahanga yose azaragize inkoni y'icyuma nk'aho ari inzabya z'ibumba, ayamenagurize rimwe uko nanjye nabihawe na Data, kandi nzamuha inyenyeri yo mu ruturuturu. Reka turebe none inyenyeri yo mu ruturuturu Yesu azaha umuntu. Ibyahishuwe igice cya 22 turasoma duhere ku murongo wa 16. Haravuze ngo, jyewe Yesu ni marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo ku bw'amatorero, ni igihe gishyitse cya Dawidi n'umwuzukuruza we, kandi ni igihe nyenyeri yaka yo mu ruturuturu. Hari ijambo Petero yanditse mu rwandiko rwa kabiri igice cya 1 umurongo wa 19 n'uwa 20. Yaravuze ngo, nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera, kandi muzaba mukoze neza nimuryitaho, kuko rimeze nk'itabaza rimurikira ahacuze umwijima rigakesha ijoro, rikagezaho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yanyu. Rero hano noneho ni Yesu urimo uravugwa. Turabibonye Yesu abyivugira mu Byahishuwe 3, abisoreza mu Byahishuwe 22 ko ari inyenyeri yo mu ruturuturu. Petero nawe arongera arabivuga, ariko hariya muri Yesaya we yavugaga kuri Satani. Niyo mpamvu yagaragaje uburyo azahanurwa akajya ikuzimu akagera ku ndiba rwarwo. So rero Yesu niwe wafashe n'umwanya wa Satani ngo nawo awuyobore, kuko Bibiliya tubwira ko amaze kuzuka hari ibintu 7 Imana yamukoreye. Abafilipi igice cya 2 umurongo wa 9 kugeza ku murongo wa 11 hari ibintu 7 Imana yamuhaye. Icya mbere ngo Imana yamushyize hejuru. Icya kabiri imuha izina risumba ayandi mazina yose. Icya gatatu kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu. Icya kane ari ibyo mu ijuru. Icya gatanu cyangwa ibyo mu isi. Icya gatandatu cyangwa ibyo munsi y'isi. Icya karindwi ngo kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka, ngo Imana Data wa twese bihimbarizwe. Abefeso igice cya 2 umurongo wa 20 hagaragaza uburyo Imana yamuhaye ubutware bwose bwo mu ijuru n'ubwo mu isi. Reka mubasomere kugira ngo mubyumve neza. Nushaka kubereka kuntu Yesu ari wafashe ubutware bwose bwa Satani. Abefeso igice cya 1 umurongo wa 20 haravuze ngo, izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye, ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru. 21 yamushyize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'imbaraga zose n'ubwami bwose n'izina ryose rivuga uretse muri iki gihe gusa, ahubwo no mu bihe bizaza. Kandi yamuhaye gutwara byose ibishyira munsi y'ibirenge bye, umuha itorero ngabe umutwe waryo usumba byose, naryo ribe umubiri we ushyitse kandi ushyikirwamo na byose. Rero Yesu niwe ufite ubutware bwo mu ijuru bwose, atwaye abamarayika, atwaye ibizima, atwaye abakuru, niwe muvugizi w'ijuru n'isi. Imana Data wa twese iri mu cyubahiro cyayo, kuko Yesu Imana yabimuhaye kugeza igihe umuntu azongera gutunganyirizwa binyuze mu gitambo gikomeye cy'amaraso ya Yesu Kristo n'umubiri we, kugira ngo umuntu yongere atunganyirizwe kuba uwera imbere y'Imana. Ibintu byose Yesu yongere kubifata abishyikiriza Imana Data wa twese, nawe ngo yiyegurire Imana ndetse n'abantu bose babe ab'Imana, kugira ngo Imana ibe byose muri bose. Wandiko Paulo yandikiye Abakorino rwa mbere ibice 15 kuva ku murongo wa 21 kugeza ku murongo wa 28. Murongo wa 27 na 28 ni wavuga gutyo ko Yesu namara gutunganya umuntu afashe itora rishyikije mu ijuru, aziyegurira Imana ubwe, ndetse natwe akatwegurira Imana itorero, ngo ubundi Imana ikaba byose muri bose. Data wa twese akaba byose muri bose. So rero uyu munsi
impamvu iri zina ry'inyenyeri yo mu rututuru Yesu rimuzaho ni uko ibyo Satani yakoraga nabyo yabitwaye. Niwe ubitwaye byose, niwe utwaye mu isi, niwe utwaye n'ijuru, niwe utwaye abamarayika n'ibizima n'abakuru Imana itabibariwemo. Pawulo yarabivuze mu Bakorino ko yo itabibariwemo. Urwandiko Pawulo yandikiye Abakorino rwa mbere 15:20. Ariko noneho Kristo yarazutse, niwe muganura w'abasinziriye. Kuko ubwo urupfu rwazanywe n'umuntu, niko no kuzuka kw'abapfuye kwazanywe n'umuntu. Nkuko bose bokojwe gupfa na Adamu, niko bose bazahindurwa bazima na Kristo, ariko umuntu wese mu mwanya we, kuko Kristo ari we muganura, maze hanyuma abakristo bakazabona kuzuka ubwo azaza, nibwo imperuka izahera ko isohore, ubwo azashyikiriza Imana ubwami ari Data wa twese, amaze gukuraho ingoma zose n'ubutware bwose n'imbaraga zose, ko akwiriye gutegeka kugeza azashyira abanzi munsi y'ibirenge bye. Umwanzi uzaheruka gukurwaho n'urupfu, kuko handitswe ngo yamuhaye gutwara byose abishyira munsi y'ibirenge bye. Ariko ubwo ivuga iti ahawe gutwara byose, biragaragara yuko iyamuhaye gutwara byose itabibariwemo. Iyo ni Imana. Yesu atwara byose byo mu ijuru no mu isi, ariko Imana ntibibarirwamo, yicaye mu cyubahiro cyayo iraruhutse. Babandi bavuga ngo Yesu ni nawe Mana, nibaza aho babikura. Bene da, dukwiye kwiga ijambo ry'Imana. Mwumve rero hano 28, nuko byose nibimara kumwegurirwa, nego umwana w'Imana, nibwo umwana w'Imana ubwe aziyegurira iyamweguriye byose, kugira ngo Imana ibe byose kuri bose. Byose nibimara kwegurirwa Yesu binyuze mu gucungura umwana w'umuntu, nibwo umwana w'Imana nawe ubwo ngo aziyegurira amweguriye byose, kugira ngo Imana ibe byose kuri bose. So rero Yesu niwe nyenyeri yo mu rututuru uyu munsi, ariko Satani nawe yabayeho yitwa inyenyeri yo mu rututuru, nyuma rero aza guhanurwa. Ubwibone bwa Satani rero buturutse kuri biriya bintu batubwiye muri Ezekiel ibice 28. Dore ibintu byatuye Satani agira ubwibone. Mbere ku murongo wa 14, icyambere, wari warasigiwe kugira ngo ube umukerubi utwikira. Iki ni icyambere. Kabiri, kandi nagushyiriyeho kugira ngo ube ku musozi wera w'Imana. Gatatu, wagendagendaga hagati y'amabuye yaka umuriro. Kane, wari utunganye bihebuje mu nzira zawe zose uhereye umunsi waremweho kugeza igihe wabonetsweho gukiranirwa. Mwumvishe ibintu bine byatumye agira ubwibone. Hanyuma 16, wuzuwemo n'urugomo ruzanywe n'ubugenza bwawe bwinshi. Mwumva icyaha yakoze. Ubwibone bwamuteye agashaka kuba nk'isumba byose, agashaka gutwara abamarayika, agashaka kumva ko ari we kinani, bwamuteje kuzana urugomo, agomera Imana, agomesha n'abamarayika, abatera umwuka wo kugomera iki? Imana. Wuzuwemo n'urugomo ruzanywe n'ubugenza bwawe bwinshi, bigutera gucumura. Iri jambo ngo wuzuwemo n'urugomo ruzanywe n'ubugenza, bivuga ngo Satani yashatse kugenzura Imana, ngo amenye amakuru yayo, amenye ibyo ikora, ibyo igiye gukora byose mugisha inama, Imana imusobanurire. Niyo mpamvu hano bavuze ngo wuzuwemo n'urugomo ruzanywe n'ubugenza bwawe bwinshi, bigutera gucumura. Ubwo ubwibone bwaramufashe, yumva ko nawe yamera nk'Imana, yumva ko Imana ibyo yakora byose yabanza kumubwira, atangira kuyigenzura, bimutera kuyigomera, ajya kugomesha abamarayika. Aravuga ati Imana kuki dusuzugura, kubera iki tatubwira ibintu, kuki tatubitumenyesha, kubera iki? N'abamarayika bagomananwa nawe. Wuzuwemo n'urugomo ruzanywe n'ubugenza bwawe bwinshi, bigutera gucumura. Noneho bagahita bavuga ngo rero Imana ikintu yose ikora, aravuga ngo nicyo cyatumye nkwirukana nk'uwanduye, agukura ku musozi w'Imana. Narakurimbuye wa mukerubi utwikirawe, gukora hagati y'amabuye yaka umuriro. Noneho twatubonye bine hejuru, tugiye kureba ibindi bibiri hariya batubwiye ku murongo wa 17. Haravuga ngo ubwiza bwawe nibwo bwateye umutima wawe kwishyira hejuru, kubengerana kwawe niko kononye ubwenge bwawe. Ubwiza Imana yaramuhaye, nahoze mbabwira, n'ubwenge Imana yaramuhaye, niyo umusara cyangwa ufite mutagira ngo bwarake. Murebe ku Isa yigaruriye amahanga yose. Murebe ibintu ari gukora hano muri iyi si. Abantu uyu munsi ntibaravumbura ubwenge bwa Satani. Kandi Satani Bibiri mwita ngo ni marayika w'umucyo, kuko umucyo yamanukanye mu ijuru ntawo wagiye aracyawufite. Yitwa umwijima kuko yanze kumvira Imana, ariko ntago ari umwijima nk'uwo tubona. Satani umucyo yari afite n'ubu aracyawufite, ubwenge yari afite n'ubu aracyafite, ko Imana ntiyabimwambuye.
niyo mpamvu ngo yihindura marayika w'umucyo. So rero murebe isi kunayigaruye, murebe iri terambere hano mu isi ririmo kurimbuza abantu benshi. Ubu bwiza rero Imana yawe yaramuhaye n'ubwenge yamuhaye ngo nibyo byateye umutima wo kwishyira hejuru, kubengerana kwe ngo konona ubwenge bwe. Ubwiza bwe no kubengerana kwe nibyo byatumye agira bura bwibone yishyira hejuru. So rero icyaha Satani yakoze mu ijuru ni icyaha cy'ubwibone, bituma agomera Imana, anagomesha abamarayika bitewe n'ubwiza Imana yamuhaye, bitewe no kubengerana Imana yamuhaye. Twihute rero tugeze ku cya kabiri kibaza ngo none se Satani nyuma yuko amaze kugomera Imana akagomesha n'abamarayika yiruka mu ijuru mbere yuko umuntu aremwa cyangwa se yaratararemwa? Imana yirukana Satani mu ijuru yamwirukanye umuntu atari yaremwa, kuko iyo isomye igitabo cy'Itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere n'uwa kabiri ndetse n'uwa gatatu uzakomeza usome, haravuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari itagira ishusho, yariho ubusabusa, ngo umwijima wari hejuru y'umuhengeri, umwuka w'Imana agenda hejuru y'amazi. Imana iravuga iti yabeho umucyo, umucyo ubaho. Aha rero abantu basoma bakagira ngo uyu mwijima uvuzwe ni uyu mwijima tubona utarimo izuba, uko izuba rigenda ukabona burijimye. Ntabwo ari byo. Umwijima uvugwa ahangaha ni Satani, kuko isezerano rya kera ni ishusho n'igicucu cy'isezerano rishya. Hari ibyo ryashushanyaga. Bibiliya yivuze umwijima bishatse kuvuga Satani. Satani yirukanywe mu ijuru aza muri iyi si, ari nabyo tubona mu byahishuriwe Yohana 12:12 havuga ngo wajuruwe namwe abari bamo nimwishime, naho wowe wasiwe nawe wanyanjawe mugushije ishyano. Kuko Satani amanukiye afite umujinya mwinshi, azi yuko afite igihe gito. Ahangaha ntabwo bavuze abantu, kuko abantu bari batarabaho ku isi. Bavuze isi ko ari igizwe n'amazi, nk'uko mu Itangiriro bitubwiye ngo mbere na mbere Imana yaremye isi n'ijuru. Isi yari itagira ishusho, yari ubusabusa, mu mwijima wari hejuru y'umuhengeri, umwuka w'Imana agenda hejuru y'amazi. Isi yari igizwe n'inyanja, yari igizwe n'amazi. Isi yose yari amazi, yari inyanja. Niyo mpamvu bavuze mu byahishuriwe rero ngo wajuruwe namwe abari bamo nimwishime, naho wasiwe nawe wanyanjawe mugushije ishyano. Kuko Satani amanukiye afite umujinya mwinshi, azi ko afite igihe gito. Ni ukuvuga ngo rero uriya mwijima uvuzwe ni Satani wamanukiye isi. Hanyuma amaze koherezwa mu isi, kuko yagomeye Imana, imbere y'Imana nta bwere agifite, ntabwo yera, ahubwo yahindutse umwijima imbere y'Imana. Manuka hasi ikuzimu ngo ugere kundi barwarwo. Imana imwohereza mu isi. Ariya mazi nayo isi yari igizwe n'inyanja, yari afite cyashushanya, ni igishushanyo, ni ifoto yasemborezaga uburyo isi izaturwamo n'abantu bakagera ku rwego rumeze nk'inyanja. Bibiliya yisomye mu buhanuzi bwose, Imana ikunda kugereranya abantu nk'inyanja. Rero Satani niwe mwijima, ariya mazi yari ariho nashushanyo iki? Abantu. Satani rero yirukanwe mu ijuru umuntu atari yaremwe. Noneho ikibazo cya gatatu kikabaza ngo none se amaze kwirukanwa yahise abahe? Satani ni umwuka uhora uzerera, ariko yagize n'ahantu hameze nk'aho ari igicumbi cye, ahantu ashobora kuba. Imana imaze gutandukanya ubutaka n'amazi, ikarema ahumutse, ikarema ibimera mu isi, kugeza kuri wa munsi wa gatanu ikarema n'ingobyi umwana w'umuntu agomba kubamo, Adamu na Eva. Ingobyi yari mu burasirazuba bwa Edeni. Ntabwo ingobyi yitwa Edeni, ahubwo ni ingobyi yo muri Edeni. Ni ukuvuga ngo igihugu bwacyo ni Edeni, hanyuma Imana yamanuye ingobyi itereka mu burasirazuba ngo bwa Edeni, uko Bibiliya ivuga. Itangira ibice bibiri kuva ku murongo wa 10 kumanuka hasi. So rero iyi ngobyi Satani yahise yigira nk'inzu ye, nk'akantu ko kubamo, kuko niwe wari wigaruriye isi, niwe wari uyirimo. Satani yahise akora iki? Satani yahise atangira kujya acumbika mu ngobyi ya Edeni. Nibyo twasomye hano muri Ezekiyeli, musome namwe. Ezekiyeli 28 umurongo wa 11. Maze ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, mwana w'umuntu, curira umwami witira umuborogo, mubwire uti umva uko umwami w'Uwiteka avuga ngo wari intungane rwose, wuzuye ubwenge n'ubwiza buhebuje. 13 muhumve, uwahoze muri Edeni ya ngobyi y'Imana.
ni ukuvuga ngo Satani rero yatangiye kujya ataha ajya kuba mu ngobyi ya Edeni. Mu ngobyi ya Edeni yahageze nk'igicumbi cye, kandi Imana iyi ngobyi yari yiremeye kuyituzamo iki? Umuntu. Mu gusoza n'iki kiganiro turi kwiga dusubiza ibibazo bigeze kuri 7 abantu bibaza. Ni ukuvuga ngo dusubije ibibazo 3 mu bibazo 7 twababwiye tugomba gusubiza abantu bakunda kwibazaho. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo ni ikihe cya Satani yakoze? Twagisubije. Ikibazo cya kabiri, mbese Satani yiruka mu ijuru mbere ko umuntu aremwa cyangwa atararemwa? Twagishubije. Ikibazo cya gatatu, Satani amaze kwirukanwa mu ijuru ahise ajya kuba he? Tubonye ko yirukanwa akoherezwa mu isi, ariko akagira ahantu he noneho ashobora kuba yarageze nkahe, kuko isi yose Imana yari yayimujugunyemo, n'impamvu yagomba kuba hashaka. Tuzanagaruka tubereka biriya biti byari mu ngobyi ya Edeni ibyari byo kugira ngo musobanukirwe ko kiriya giti cyari Satani. Ezekiyeli arabisobanuye ko Satani yahoze muri Edeni, ya ngobyi y'Imana. Yaragiye akajya aryamamo akabamo, akaba ariyo mpamvu yashutse Adamu na Eva mu ngobyi bari barimo. Tuzasobanura biriya biti. Ni ukuvuga ngo hasigaye ibibazo 4. Ikibazo cya 4 cyabazaga ngo ni ikihe giti Adamu yariyeho? Ikibazo cya 5 kikabaza ngo mbese amaze kukiryaho yahise apfa nk'uko Imana yari yabivuze cyangwa ntiyapfuye? Ikibazo cya 6 kikabaza ngo urupfu bisobanura iki? Tanga ubusobanuro bw'urupfu. Ikibazo cya 7 kikabaza ngo ni iki cyazanye Yesu mu isi? So dusubije ibibazo 3, hasigaye ibibazo 4 turakomerezaho tubasobanurira. Ariko bene data, kwiga Bibiliya ukayimenya niyo bituma ubasha kubaho mu buzima bunezeza Imana, kandi ukabaho udatewe ubwoba nibiza mu isi. Ukamenya ibije niba bishobora guhitana umubiri ariko nibigire icyo bitwara ubugingo. Ukamenya ibije niba bishobora guhitana umubiri n'ubugingo. Ukamenya ibije niba bishobora gutuma umubiri ugumaho ukamera neza mu mubiri ariko ubugingo bwarayongobeye bwararimbutse. Ibyo ukabimenya. Ukareba ibiri kuza mu isi, ukamenya uburyo witwara muri iyo situation uhagazemo. Ni umuntu wasomye ijambo ry'Imana kandi rikaba rigwiriye muri we. Turashishikariza abantu bari hirya no hino mu bihugu bitandukanye, abantu bitwa ko bari mu madini atandukanye, ibiduha tubabwira ngo musome Bibiliya, twabwira ngaho muri mwarayobye mukatwita ko twebwe ariko turi kuyobya abantu. Ibyo tuvuga tuba tubizi kuko tubana n'Imana, turasenga, Imana ivugana natwe gutya tukumva ijwi ryayo, kandi yaduhaye ijambo ryayo ry'umwuzuro riri muri twebwe. Duhora dusobanukirwa ibintu byinshi ku buryo tureba tukagira agahinda abantu benshi. Ubujye ubabwira mporana amarira y'abantu, mubona tuvuga twe duhora mu marira, duhora mu gahinda, tubabazwa n'abantu bipfa batwanze kumva bagiye kuzarimbuka. Ariko Imana niba ikora, namwe ukaba mufite amatwi kumva, mwumva ubutumwa, musome ibyanditswe byera mutagendeye ku muntu wari we wese, hanyuma ubigishije mushakashake mu byanditswe nk'uko ab'i Beroya Bibiliya ivuga ngo bari bameze. Pawulo ageze i Beroya, byakozwe mu gice cya 17, ngo ab'i Beroya barushaga ab'i Tesalonike, barutaga ab'i Tesalonike nk'uko bashakashakaga mu byanditswe ko ibyo Pawulo arimo kubabwira ari ukuri. Nawe rero fata Bibiliya, igihe turi kwigisha wisomere, uhinduke umuhanga. Pastor wawe kukuyobya, bishop wawe kukuyobya. Birambabaza, hari umuntu uretse kwandika comment, ndashaka kugenda asubiza ama comment mugenda mwandika, abadutuka nzabasubiza namwe, n'abadushimira tuzabasubiza, n'ababaze bazo tuzabasubiza mu nyigisho tugenda tuba. Harimo rero umuyobe w'umukozi wa Satani wiyemeje kurimbuza abantu, aravuga ngo twe turi kuyobya abantu, ngo aba bantu ngo mubareke, nyamara ngo bantu mwe ngo muhunga ababigisha ngo ari kuyobya abantu. Ngo niba Imana yaremeye kuguha ngo umuyobozi mubi, ngo mupagani, ngo ugomba kubyakira kuko Imana yarabyemeye ko akuyobora. Ibaze kweri, ibaze ukayoborwa n'umuntu wize ko ari umusambanyi, afite abagore 5 cyangwa 4 cyangwa 2, anywa inzoga, uzi ko ari umujura w'amafaranga, ari umwesikoro. Ngo Imana yemeye kuguha umuyobozi mubi, ngo ugomba kumwemera. Ariko ya muranyica, ubwo so yaza kugeza mu ijuru? Ntabwo yaza kugeza mu ijuru. Rero ikintu kirebana na religion mukirinde cyane, kuko niba wigishijwe n'umunywanzoga nawe uzanywa inzoga, niba wigishijwe n'umusambanyi nawe uzaba umusambanyi. Iyo spiritual, uwo mwuka, iyo esprit nawe kujyamo ugahinduka umwesikoro. Niba ari umwesikoro nawe ukaba umwesikoro, umwuka urawufata. Niba wigishijwe n'umukiranutsi, wirinde icyaha, nawe uhinduka umukiranutsi. Niyo mpamvu Imana yadutumye umukiranutsi Yesu kugira ngo natwe tuba abakiranutsi. Imana ibahe umugisha, reka dusenge. Imana turagushimiye kubwo ijambo ryawe ryiza duhaye. Fasha buri muntu wese wari kuri iki kiganiro, kandi komeze kuba ku bugingo bwe mu izina rya Yesu.
amen. Tubashimiye ku mwanya wanyu mufashe mukuri iki kiganiro, kandi tubasaba gusharinga mu nshuti zanyu n'abavandimwe. Hanyuma rero Imana ibahe umugisha, ikiganiro nakagaruka. Shalom shalom shalom. azaba afite ingororano yo guhema buri wese, guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi. Nawe nshuti yanjye aza kwambika ikamba